Igice cya kabiri. Akavuro k'ubwenge. Mwana wanjye, niwemera amagambo yanjye, ugakomeza amategeko yanjye, bituma utegera ubwenge amatwi, umutima ukawugurira kujijuka, niba uririra ubwenge bwo guhitamo, kandi ijwi ryawe ukarangurura urihamagaza kujijuka, ukabushaka nk'ifeza, ubugenzura nk'ugenzura ubutunzi buhishwe, nibwo uzamenya kubaha Uwiteka icyo ari cyo, ukabona kumenya Imana. Uwiteka niwe utanga ubwenge, mu kanwa ke havamo kumenya no kujijuka, abikira abakiranutse agakiza, abagendana umurava babera ingabo, kugira ngo arinde amayira y'imanza zitabera, kandi atunganye inzira z'abera be. Nibwo uzamenya gukiranuka n'imanza zitabera, no gutungana ndetse n'inzira zose zitunganye. Ni uko ubwenge buzinjira mu mutima wawe, kandi kumenya kuzanezeza ubugingo bwawe. Amakenga azakubera umurinzi, kujijuka kuzagukiza, kugira ngo bigukure mu nzira y'ibibi no mu bantu bavuga iby'ubugoryi. Nibo bareka inzira zitunganye, bakagendera mu nzira z'umwijima, banezezwa no gukora ibibi, kandi bakishimira ubugoryi bw'abanyabyaha, bagendera mu nzira zigoramye, bakaba ibigande mu migenzereze yabo. Ni uko uzakizwa umugore w'inzaduka, ndetse uw'inzaduka ushyeshyengesha amagambo ye, wari wahukanye n'uwamurongoye mu bukumi bwe, akirengagiza isezerano ry'Imana ye. Kuko inzu ye yerekeye urupfu, kandi inzira ze zigana ikuzimu, bamugenderera nta n'umwe ugaruka, kandi ntabwo basubira mu nzira z'ubugingo. Byose ubimenye neza, kugira ngo ubone kugendera mu nzira z'abantu bitonda, no gukomeza imigenzereze y'abakiranutse. Abakiranutse bazatura mu isi, kandi intungane zizahaguma, ariko inkozi z'ibibi zizacibwa mu isi, kandi abariganya bazayirandurwamo.